abagore baracegukanye nabo ni oya reka tutasoje abagabotse tubanze twumve uwo bica muhire Kevin uwe dushaka kugira ngo tujyemo twumve gahunda ya Kevin avuze harimo ubusesenguzi bwinshi tumuha umwanya Kevin muhire nicyo kigaragaza ikipe y'abafana ikipe ya rubanda ikipe ushobora kuvuga bitandukanye na yayindi yo wavuga gahita wirukanwa mu gitondo ntabwo usuzugura ikipe ngo uje kwinjira mu yoborere yabo irana byo ntoga nagashumbura stadire kaneka gushigikira muvuta akahese oya vugisha rukire muhire Kevin tubanze oya banze uvuge kuvuga ni bibi kuberako yavuze ko abantu kuberako yavuze ko abantu babeshye president w'ikipe yabo oya ndabyemera Kevin akunda reyo koko nk'umukinyi oya navugisha ukuri anavugisha ukuri no kuri reka tavugira handi yabivuga kuri reyo ariko ntiyabivuga muri APR nabivuga muri police ntagutegeka ikipe oya iyo cyo ahuje gusuzugura abajyanama ba president yishiriyo iyo kipe ya utuma abantu batavugisha ukuri n'ubwo yose nta gusuzugura abajyanama ba president uno mukiri ibintu bigapfapfana abantu abaki baguze n'usha kuvuga ngo nabaswa ko n'ubuyobozi bw'abaguze ngo nabwo nubuswa nabaswa nyine urumva nabwo rero Kevin nubwo yafata ikipe ku gahanga akavuga ati yakoze ibi nibi igomba guhindura harahuta bivuga erega nuko mwabukuri erega agiye kuyivuma Cristiano ava muri Manchester aravuze Hey, yaje atangaza. Avuga ngo ibikoni, avuga ngo ibikoni birashaje. Avuga ngo ikipe ya Sanchez n'urashaje. Yatangaje oya, wera ko barana musi. None se nubwa mbere yabavuze kuri Rayon Sports. Ariko se nubwa mbere ubundi ntiyavuze ati ngiye sinajya muri yayindi. Nabatoza yahumumeze kuri muri. Nabatoza yavugaga we yarabwiraga Masudi ati byu nyinisha kandi bamutunze. Ariko se bibaze mu gihe abakinyi bose bifuza gukina muri APR. Bavuga bati ngiye nizo nzozi zanjye ariko yaravuze ati hariya biba bimeze nk'umuntu uri muri gereza yavuze ko ari umure yowe avuze ko azana yibera president rero ibyo abona abinenga nk'umufana ntaga inenga nk'umukinyi oya we inenga nk'umunyakuri umufana ntaga inenga nk'umukinyi ejo nahuye n'umuntu ba muri equipe nationale amwira uburyo ngo mu minsi yashize Kevin ari kumwe na Sefu muri equipe nationale amubwiye ati wambabari ukaza tugafatanya muri reyo koko ngo ntiyasinziraga ntabwo yasinziraga baraga babiganiye ahubwo ati uraje tukaringaniza ibyare yo ati ko amafaranga utazayabona nzajya mwereka inzira tuyabonamo iriya utabura amafaranga uyizi kuva tukiri bato ubwo rero nibyo reka tumwumve ibyo yatangaje byose ese mwebwe mwabyakiriye gute turasesengura kuri iri jambo ry'uyu muhire Kevin reka tumuhe umwanya rwose abanza agira icyo avuga kuri Rayon Sports n'uyu mwaka wayo w'imikino muri rusange yaraba ko Rensport igihe cyose bishaka igikombe ngibyatanira ibikombe so wabo wa kabiri batwaye umwanya wa gatatu buriya nta gikombe batwaye muri Rensport abakuze Rensport ntibishima sinava ko tubafitiye ideni tugiye gusuzanya shampiyona kuko twabaye ibyo bifuzaga ubwo bwanjye abakinnyi twarahatanye abenshi baragiye abandi baraza abavi kuri benshi baza barahatana twabashije ibyo bifuza ariko aho ibyo bakoze ibyo aho batubashije kugera n'imbaraga zacu zigarukira so bako bwanjye umwaka utaha hamwe n'imana bizagenda neza kurushaho abako uburyo ekipe y'ikipe ifite abakinnyi 11 babanzamo bakavamo batanu batandatu babanzamo bakagenda ubugiye gukoresha abaturutse kuri bench so abaturutse kuri bench kenshi baba baratakaye baratakaje icyizere batiyizera si urumva ko baba ari izindi baraganye ubugiye guhura nazo bako bwanjye ababashije kuza cyangwa ababashije gukina ku meza championa abo bavuye kuri bench baratanye pe baratanye kuko batize match yanjye zikurikiranya nyuma biranga bakubwo ko kwanjye ko ari imbaraga zabo zigarukira ariko abagiye bari bakomeye iyo tubagumana bya kuba bimeze neza ubu iki kibazo bavuze gifatwa n'abantu benshi gusa kuri match cyo vunza basubiza ibyo basubiza byo mushaka byose ndaye basubiza hanyuma Kevin umukinyi ufite experience umaze imyaka muri Rayon uyizi ubona nko kunama yawe cyagakozwe muri Rayon Sports imyaka ibaye myinshi nta gikombe cya championa mutwara baranavuga ati uyu mwaka ni cy'amahoro cyarabuze ubona nko kunama za muhire Kevin araye mvugurura akenewe muri Rayon Sports yake navuga burya equipe witegura muri wese zigiye kurangira ubu bagiye gutangira gutegura sezita so badaba bibande muri recruitment nibagende muri recruitment zivugwa cyane usanga navuga ngo kanaka kanaka ariko burya iyo ushaka umukinyi mwiza urujya kumwirebera iyo ushaka umukinyi mwiza urashora bya rutugura abakinyi batatu beza ugiye uri 10 ba flop so bajye ku isoko bemere bahende ariko bazana kinyi beza uko na umukinyi w'umunyama cyangwa umukinyi mwiza ukora test si ushaka gushaka umukinyi mwiza genda umugure umukure muri equipe runaka umugure awuziva ngo umbizanye umukinyi uzamu umusaruro aho bivuze ibintu by'amateste ngo wazi umukinyi kandi ukora teste bizora gutya nawe tuzagira bavuga ngo umwaka utaha ariko nta gihinduka so nawe bivuze bavuga ngo dushyemo imbaraga dushyire amafaranga dufite ku bakinnyi beza kugira ngo dushimishe abakunzi ba Rayon Sports kandi ubwo bushobozi barabufite ku buryo babikora bikagenda neza
icyo abafana bacyo bajoke Kevin wabaye muri reyo iro kirita mwazanye agiye hagiye hazabadiara bakasirye nabandi iyo urebye ubuyobozi mufite uyu munsi musangiye myanya yuzuye yabo bantu bo kureba abakinnyi gusibura amazina runaka bari for muri rokrito mabo kubaka Rayon Sports ikomeye kuko abo nubundi style uvuga nibo babikoze imyaka 4 inyama mubwira ikipe gira directeur technique kagira abashinzwe recruitment kagira abantu mensho tandukanye bashinzwe ibyo bintu sinako ambira ngo uri president ngugiye kurokrita cyangwa uri SG cyangwa uri manager oya nyuma ikipe ifite abashinzwe kurokrita abashinzwe imibereho myiza abakinnyi bashinzwe ngo buri department muri football bifite ababishinzwe so ibyo muri makipe yacu twabyo tugira ugasanga umuntu washaka gukora ibintu byose ari umwe kandi bidashoboka ngo kubwangi Perezida Rari, Perezida Arumva, Perezida akurushoka byose kugira ngo Rayon Sports itere imbere. Sobaba ko baramubeshye kenshi cyane aho bigeze ubu nubwo ufata umwanzuro akamenya cyo akeneye gukora cyangwa kubaka. Wo kuri Rayon Sports kugeza gakanya baramutuka bamuvuga nabe ariko nawe nk'umuntu mukuru umaze kumenya ibya football nagira ahindure. Ahindure abamurukritira ahindure abamugira inama kuko aho bigeze ubu birababaje ko Rayon Sports ari igikombe nanjye ndimo bwanje biramubaza ko ndayikunda ariko umwaka utandiza nziza ko nazakuresha ibishoboka byose kazana n'abantu bakubashinzwe kurokrita kandi bakamubakinnyi beza so ya mafaranga azaza aho zaturuka hose bazakoresha neza nabo bagiye bose basinyira umugozi mwe kuri Rayon Sports ifitanye benshi batandukanye so bose baje basinyira umugozi mwe kugira ngo Rayon Sports isubire ku murongo yongere itware ibikombe icyo nakubwira burya abakinnyi bari bahari muri 10 babanzaga magiye batandatu batari batandakeka kandi iyo ikipe itakaje bakinnyi batanu batandatu babanzamo ari ibikinnyi gikomeye bitakaje kuko abo bugiye gukoresha bugiye kubitabaza n'undi bari barihebye baravuye muri liste batifuza gukina bavuga ngo n'ubundi dufite 11 banzamo twe ntujya muri 5-10 so iyo ugiye kubitabaza bisaba ko wongera ukabaganiriza ukabereka ko igihe kigizingo bino bigaragaza so nibyo bigoye cyane bavuga ko bwanje akinyi baje muri baje bavuye kuri bench bavuye hanze bakoze ibyoka byose barahatanye pe barahatanye nago nabaveba ariko iyo tugeze ubu imbaraga zabo zigarukira kuko nago ambira ngo abakinnyi ba Rayon Sports nawe gutsindwa n'amakipe ajya dutsinda ayo kurebye nyine bagiye bakora ibishoboka byose ariko bikanga niba mwubwira ngo bagerageze mwaka utaha ugure umukinnyi ubanzamo n'umusimbura benda kuba kugira kuguba ku rwego rumwe kugira ngo uwo nagenda uzabuhari azave ngo nacyo twabuze ariko kwiguza umukinnyi mwe urwego rwo hejuru ndari hasi n'ubundi yagiye kusanga bigorana kugira ngo ikipe ibone umusaruro yifuza n'iki kibazo twagize twagizemo niyo sezo abakinnyi benshi baragiye abasiga usanga batari kuba ku rwego rumwe n'abagiye ibyo byatugoye ariko navuga ko abari bahari bakoze ibishoboka byose ariko biranga ntacyo nababwira murambizi bivuga buri gihe abakunzi ba Rayon Sports bahora bari kumwe na ekipe mu bihe bibi no mu bihe byiza kandi nkabonye nkavuga ko umukunzi wa Rayon Sports ava akagera agomba kuba kumwe na Rayon Sports mu bihe cyangwa mu bihe bibi kuko ibihe byiza n'abadakunda Rayon Sports baraza kugendera bakagenda muri iyo nzira kuko ikipe imeze neza ariko umukunzi wa nyawe igihe cyose ikipe itameze neza agomba kwiba hafi agasapotinga so ibyo batwifuzaga twayobaye nkuko babyifuzaga ariko turabisabira imbabazi kuko natwe twashakaga kugera ku byo bikuru kuri ibyo bintu twifuzaga kugeraho nabo bifuzaga ko tugeraho ariko biranga so batwihanganire sinavuga kuvuga ngo umwaka utaha ahubwo bareba icyakura kugira ngo ibyo bifuza iyo nsinzi bifuza cyo gikomeye bifuza kuri twakigeraho niba kavugira nze kivuga gusa abaravuga ariko nako sanga nta kintu batangana mu musanzu naki ariko niba bifuza ko gutwara igikombe bifuza kukwishima bashora amafaranga sinaba kinyi beza kandi ayo mafaranga nawe president uzatanga cyangwa uri wese niba azava muri bo so abantu bifuza ibyishimo bashora amafaranga abantu bifuza gutsinda bashora amafaranga sinaba kinyi beza so ugiye kubwanya nka capitaine wa Rayon Sports ndabiyanganyisha batwihanganire nitwa ibyo bifuzaga natwe twarababaye ariko ababashije kuzi no mu munsi mwabonye ndabashimira cyane abo ni bakunzi ba Rayon Sports ku mutima murakoze Muhire Kevin Waza, capitaine w'ikipe ya Rayon Sports. Ati mutubabarira abakunzi bacu atabaje uyu munsi niba bariyo. Ndi bwongereho kuko ibyo avuze byose nibyo twirirwa tuvuga. Cyane. Mumbwire icyo tutayihora tuvuga. Ibyo avuze byose ni n'ukuri. Si byo twirirwa tuvuga. Oya niba mukinyi nawe atekereza gutya kareba ikeba akavuga ati ha. Ibyo twirirwa tuvuga. Ni twirirwa tuvuga ko abantu babeshye Fideli. Abajyanama be yagiye kiraho cyangwa se bamurukiritira bamwe bagiye bamubeshya harimo n'abanyamakuru harimo abayobozi bafatanya bitwa abayobozi bafatanya twagiye tubavuga bagiye bamubeshya rwose ni ibintu byo bihari twese twakomeje no kuvugaho ibindi avuze ati abantu niba bashaka kugura uko Kevin abivuze bisa naho bamubeshye wenda atarasobanukira ko Kevin aravuze ati ni umuntu w'umugabo nawe amaze kumenya umupira icyo ni twirwa tukivuga se hanyuma ikindi avuze ati abantu mureke kuvuga gusa nimushora amafaranga
icyo ni tora tuvuga ko igikenewe mbere na mbere ari amafaranga wakwifuza Rayon Sports ariko akaba n'ikindi avuze gikomeye duhora tuvuga cyuko uwitwa umureyo hari wose bose bakenewe kuko muhireke vaza kamaro kabo bose abo bari bose duhora tukivuga se ariko nanone mu kugaruka kimwe mu byo mwibeshya nge nahoze mbwira abantu gikomeye Faustino no kugaruka ubundi abantu ntibabyanze ahubwo se kuvuga ngo ibundi gituma bagenda ni igiki cyavuyeho umuntu araza gakomera nkubona nubona ngo muri inkundura muhora muvuga muti muvunyi naze abantu bahora bavuga bati muvunyi naze cyatubireke ejo agize gutya araje icyo gikombe we nakigiye gutwarwa urubanza rw'ibiretiro naho rurajya ruhita rubyuka rukabyuka bati erega za miliyoni 800 miliyari nturayishyura y'ibireti Rayon Sports ikongera ikaryama ikabira aryamye bikamera nka bya ubwo nagacinya hari akabateka gacinya nawe yaza ya kwinyagambura batari ko yamatera buryo ugira ngo naya mapoto ara mbya mapoto araho byagiye eso bikipe yashoboka yatwara igikombe bizikomeza kubiri mu matsinde y'abafana.